Se banza mbere n'ibicure. Sindi kwikeneye by'abana. Umva akiri ibiryo rero uza kusangira na pawe ngende ngiye mu itsinda. Ubusange na pawe kandi ubipfundikire neza. Abawe nagera hano uze kugira musangire. Sibyo? Sawa kandi nuve ku rugo. Sawa. Kanyishe mana yanjye kazi ko muri no minsi no gukora mu zuba biragoranye sinzi pe baba we ndari kunje mamara mana yanjye bose basanga n'umugore yatetse dodo Ganza Gadowe Yingurira sha Sekari unyingure mama wawe yagesha. Kwiwe neza. Makoro. Meze neza se. Ngakira mfasha buno bwatsi. Urabona ko mpingwe tugenda. Ayenda ndi kose inzara imwe watayirangije. Kasi po. Rero ugiye kubishyira zasumbirije na za nkwavu. Uzihe ubundi hasigaye uhita umubwira niba hari ibyo mama wawe yagusiye uhita uzana duhite dushwanyaguza twirire ntayeza hisi akira n'inyamuro y'cyane akubigera hamagara no mwana ngo Ganza nta byo mama wawe yagusigiye nese wazanye ibiryo nkirira urabona hashonje ko kiba kigenda wagira ngo ni kigiye mu kiriziya aho se ni mu kiriziya Akoga kubera ikitumba wumva nka safu yatera itaraza w'abazungu ubu nakumbwiye ngo nzanire ibiryo wabizanye ni inkwavu ntuba wazihaye ubwatsi reba ahantu ba waburabitse nta biryo ubundi bihari bura wumbaguza nka kashi pashizemo umura zana ibiryo turya kirangasha afundu amazi ari ubundi cyumba gute nta amazi ni karaga mane iba ari kubyara umwana umwe uzi kubyara umwana umwe akabikigori icyama ngo umugore wanjye niyongera kubyara azabyaye batandatu azarebe ko ntazabanye isabone sirihe yashi ntarabishaho samure kandi abaye ngwino dukarabe nawe usamure tugiye gusenga rero Ganza mbaje turagusabye ngo dufashe utirindire ifunguro n'abatabashije kubibona bihanganye Imana bijye twisabye ngo Yesu Kristo umwami wacu amen urwana kubona rujya cyane nkaho rwakoze umusibo kusha ya uri kunshura kunshura wacana wala ngazajya ujya cyane wowe nta masiro uba wakoze ngakoze mute kuri kano gasozi mbere y'isozi ndakubiye umugore wanjye azi guteka pe aho ya nuri mutse mu mara ubundi kicana reba ibi biryo uba wamenye wajya ngo kirahaha tahirye hirya nkasikoze miragura ariko yo kawunga y'ishyimbo ntiyahiye neza
agonga share byose we ujya ugura umunyu wa mushenzi rugwana ubundi wijye wa rero utemurugukira ye wicari umwobo hani soni we attention ku biryo ngemba nihaye